Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Muvandimwe utegeye amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, mbese uraho neza? Uri kumwe n'umuvandimwe Pastor Ngirinshuti Samuel, mugiye kuganira ku magambo ari muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 10 kugeza 13. Amagambo avuga ngo yari mu isi ndetse ne wayiremye, nyamara bisi ntibamumenya. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Muvandimwe, tugiye kuganira ku magambo avuga ngo bamaso utazanyagwa ikamba ryawe. Reka dusenge Imana. Data ujya neza, mana urukundo, muri akanya tugiye kwiga ijambo ryawe giranwa n'umutsima w'ubugingo, ndagusaba nkwinginga ngo umwuka weraze adusobanurire, atwigishe, kandi ijambo ribashe gutuma dukura mu by'umwuka, maze kwereza ubugiye kuza twambika ikamba ry'ubugingo. Ibyo tugusabye kandi twize mu izina rya Yesu, amen. Bamaso utazanyagwa ikamba ryawe. Aha turaza gusangamo ibintu bitatu by'ingenzi. Turaza gusangamo kugaruka kwa Yesu Kristo. Turaza gusangamo itsinda ry'abataramwemeye bitwa abana b'umubi. Turaza kubona mu itsinda rya gatatu ry'abamwemeye, abamwizeye ndetse bakitwa abana b'Imana. Mbese umugambi wo kuza kwa Yesu Kristo wari uwohe? Byabaye bibi cyane kuba Yesu yaraje muri iyi si, ariko abisi ntibamumenya. Kandi nyamara yari umuremyi wabo. Bamumenya, batamumenya, yaje muri iyi si afite umugambi wo gucungura umuntu, atari kubw'inyungu ze, ahubwo ari kubw'inyungu z'abisi. Ingorane ikomeye cyane nuko abisi batamumenye, ndetse nabe ntibamwakiriye. Abantu bari barize ubuhanuzi bwavugaga Mesiya uzaza, ariko aje ntibamumenya. Ibyanditswe byera byabisobanuraga neza, bivuga uburyo azazamo, bikavuga aho azavukira n'igihe azazira, ariko abe baramwihakana, nk'uko tubona muri Matayo igice cya mbere umurongo wa 18 ndetse n'igice cya kabiri umurongo wa 2 kugeza kwa 6. Muvandimwe, uzi neza yuko kuva Adamu na Eva bacumura, igitambo cyemera gupfa mu kimbo cyabo. Buri gihe batambaga ibitambo igitondo ikigoroba, igitondo n'ikigoroba, biga ibya Mesiya, ariko Mesiya n'igitambo kizima aje nibigeza mumenya. Icya mbere, Mariya yarasabwe na Yozefu ariko yarataramurongora, babona afite inda ya Mwuka Wera. Icya kabiri, Mariya yashakanye na Yozefu mwene Dawidi. Icya gatatu, izina ry'umwana Imana yaritanze ataravuka ko azitwa Yesu. Impamvu yatumye avukira mu isi nuko ari buzakiza abantu ibyaha byabo. Ikindi, yagomba kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya, nk'uko tubisoma ku murongo waho wa 9. Nubwo Yesu rero hari itsinda ry'abamwihakanye, ariko hari abamwemeye, baramumenya, baramwizera kandi baramukunda. Gusa kuvaho mwene muntu acumuriye, abamwemeye bakunze kuba bake. Abo bake nibo babandi bemera kunyura mu nzira ifunganye, nk'uko tubibona muri Mateyo cya 7 umurongo wa 14. Irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo, iraruhije kandi abayinyuramo ni bakeya. Ese muvandimwe, kuki iyi nzira iruhije? Ni ukubera iki? Nuko ari inzira yo kwemera kwigomwa ibintu bimwe na bimwe byo muri iyi si.
haba mu mirire, haba mu minywere, ibyo tukabyigomwa. Hari n'igihe duhura n'ibitugerageza, ibibazo mu ngo, ibibazo mu mibereho yacu, indwara zidakira, wareba ugasanga utizera nta kintu gitoya abaye, ariko wowe urwaye kandi uri umwizera. Nshuti muvandimwe, iyo nzira ni inzira ifunganye, kandi iyo nzira ifunganye ndajya ngumenyesha yuko ijyana ku bugingo. Nuvuga rero inzira n'ebyiri, hari inzira yagutse, hari n'inzira ifunganye. Hari abavuga ko muri kiriya gihe ubwo abantu bazaba bake bakaba bazabona ubugingo, Imana izabihombye, naho Satani we azaba yungutse, kuko inzira ya kabiri ni inzira y'igihogera kandi bayinyuramo ni benshi. Ariko bavandimwe, dukwiye kuzirikana ibikurikira. Icya mbere, gukiza ubugingo kwa Yesu binyuze mu rupfu rwe byaheshaga agakiza umuntu wese wemeye kukakira ku buntu. Yarababajwe cyane ku bwacu, ntiyashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ashaka ko bose bihana. Nk'uko tusoma mu rwaka rwa Petero cya 3:9, Imana ntabwo irobanura ngo ivuge iti ndashaka ko abari bo bakizwa ngo igire irindi tsinda ivuga ko ryo rizarimbuka. Imana yacu ni Imana y'urukundo muvandimwe. Icya kabiri, kuzageza ku iherezo ry'ibihe, intambara ikomeye yo kuri iyi si iri hagati y'ikiza n'ikibi, hagati ya Kristo na Satani iracyariho, ariko ku iherezo mbere y'uko Kristo agaruka, abantu benshi bazahitamo kuba mu ruhande rwa Kristo. Muri bo hari abazava mu biganza by'umwanzi Satani, n'abifashe batagiragaho babarizwa bagomba byanze bikunze kugira uruhande bahitamo. Ku bw'ibyo nitwavuga ko abazakizwa bazaba ari umubare mukeya. Yohana intumwa ya Yesu Kristo yarabyeretswe nk'uko tubisoma mu byahishuwe cy'9:9, haranditse ngo hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Aleluya! Bavuga ijwi rirenga bati agakiza n'ak'Imana yacu yicaye ku ntebe ndetse n'ak'umwana w'intama. Umuhanuzi Yesaya yerekanye ko ku iherezo uko bizamera igihe intambara izaba igeze ku musozo, Yesu ubwe azabona umusaruro w'ubugingo bwe yatanze maze bimutere kugira umunezero. Yesaya 53:53, umurongo wa 11, haranditse ngo azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimuhaze. Umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya, kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo. Aleluya! Icyatumye Yesu aza muri iyi si mwana w'Imana, twagomba kubona igihano cy'urupfu, ariko Yesu yishyiraho gukiranirwa kwacu kugira ngo tubashe kubona ubugingo bw'iteka ryose. Mu gihe Yesu yazaga hano ku isi gusohoza amasezerano n'ibyahanuwe, abitwaga ko ari abayoboke be mu by'ukuri babaye bake cyane. Ishyanga yari yaratoranije ngo rimuhagararire ryanze kumwakira, mbega ingorane. Nyuma ya Adamu na Eva, nyuma ya Aburahamu nk'umuryango, Imana yahagurukirije ishyanga rya Isirayeli, kuko yavaga mu majyaruguru ujya mu majyepfo, uva mu burasirazuba ujya mu burengerazuba, wanyuraga mu Isirayeli. Imana itoranya ishyanga rya Isirayeli ngo ribashe kwigisha amahanga yose, ariko Yesu aje ntibamumenya. Mbese bavandimwe, bishoboka bite ko abantu bari baramaze imyaka 1000 n'ibihumbi biga iby'ubuhanuzi, Yesu kuki yaje ntibamumenye? Bari bafite amaso areba ariko akaba atareba, bari bafite amatwi yumva ariko bakaba batumva. Bari barize ubuhanuzi, Imana yari izi neza ko nta kintu na kimwe bari bashigaje ku byerekeranye na Yesu wagomba kuza muri iyi si. Ariko ubuhakanyi bwari bwarahumye amaso y'ubwoko bw'Imana yari yaratoranije, ndetse n'abayobozi babo bari bafite amaso yo gusoma ariko ntibabone, bari bafite amatwi yo kumva abahanuzi ariko ntibumve, bari bayobowe n'umwuka umwe nk'uwo Satani yari afite igihe yishyiraga hejuru
muri bo bari buzu yisumbwe byo gushaka kubishyanga rikomeye ritegeka andi mahanga yose. Futi muvandimwe utege amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro, isumbwe byatunye batamya yuko umwana yabavukiye, nyamara ishyanga Imana yashakaga ryari ryemera kuba abagaragu babandi, si ishyanga rikomeye mu bya gisirikare. Nukuri abisare bari bazi neza ko Mesiya azaza, ariko ubuhanuzi bwavuga kuza kwe bari baramaze kubuhuza n'irari ryabo. Ntibashakaga Mesiya washobora kuza mu bukene yicishije bugufi, wavukiye mu kiraro ku babyeyi b'abakene batashobaga kuba bakwikodeshereza n'icyumba kimwe cyo gucumbikamo. Uzirikana iki ngiki, wibuke ko igihe itangazo ryatangwaga bahunga uzi yuko bagiye gusaba icumbi nibari baha kugeza ubwo baha ikiraro. Ese mu by'ukuri koko iyo bagira ubushobozi nibari kubasha gukodesha aho basha kuba baruhukira? Mesiyaje nibamwemera, ariko siko bose batamwemeye. Bamwe bagiye kureba umwami wabo w'ukuri, haleluya. Abashumba baciye bugufi, marayika yarabiyeretse amenyekanisha ko Yesu yavutse. Abashumba n'umunezero mwinshi bagiye kureba umwami wavutse. Reba abashumba basize inka zabo bakumva yuko bakwiye kujya kureba umwami wabo. Abanyabwenge baturutse iburasirazuba babonye inyenyeri mu ijoro barayikurikira yerekeraho umwami Yesu yavukiye kugira ngo bajye kumuramya. Yesu yaje mube ntibamumenya muvandimwe. Mbese bavandimwe, aba banyabwenge iburasirazuba muzaba ari bo? Tuti muvandimwe, abanyabwenge uzaba ari bo? Iyo dusomye mu itangiriro cy'25 umurongo wa 5 kugeza ku wa 6 haranditse ngo Aburahamu yahaye Isaka ibye byose. Ariko abana b'inshoreke Aburahamu yari afite abaha impano akiriho arabohereza ngo batandukane na Isaka umwana we, bagende berekeze iburasirazuba, bajye mu gihugu cy'iburasirazuba. Mbese uza abantu bagiye gutura iburasirazuba abari bo? N'umuryango w'ishoke wabo kwa Ketura, ndetse n'umuhungu wa Hagari Ishimayeli. Uzi uko rero havuye Abishimayeli n'Abamediyani. Isaka wabyaye Yakobo akabyara Esawu, kuri Yakobo hagaturuka Isirayeli n'Abisirayeli bagakomoka kuri Yakobo. Ntabwo bamenye yuko umwami Yesu yabavukiye ahubwo ab'iburasirazuba, Abishimayeli, Abamediyani, abanyabwenge babo nibo baje i Yerusalemu baje kuramya Yesu wavutse. Mu buzima bwa Yesu hano ku isi bake cyane nibo bamwizeye kandi bemera kumukurikira. Ababyeyi be Yohani Batista n'abandi bihanye igihe yabwirizaga, Mariya, Marita, Lazaro, intumwa 12 utabariyemo abanyacyubahiro bumvise ubutumwa bwa Yesu abwiriza bakabona ibitangaza yakoze bemeye guhindurwa na Mwuka Wera, abo bose bayobotse inzira yo kwizera. Imana yacu ni nziza. Yesu rero arangije umurimo wamuzanye hano ku isi. Bibiliya ivuga ko yasuye mu ijuru yicara iburyo bw'Imana Data. Mbese muzi icyo arimo kudukorera? Yesu ni umutambyi mukuru, Yesu ni igitambo, Yesu ni umuvugizi wacu. Ariko mbere yuko ava kuri Yesu aho gutoranya ishyanga rimwe rya Isirayeli, noneho yararitse umugabo wese, umugore wese, umusore wese, umukobwa wese, umwana wese kugira ngo bashe kumukurikira. Yewe yageze aho atura n'abanyamahanga nk'uko tubisoma mu gice cya 11 umurongo wa 15 kugeza ku 16 haranditse ngo bene data, kugira ngo mutabona uko mwirata ndashaka kumenya iby'iri banga. Abisirayeli bamwe banangiwe imitima ariko si bose. Kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagira kumbare ushyitse, hari umubare muto wasigaye w'Abisirayeli, hakazajyaho n'abanyamahanga kugira ngo bashe kuba umubare ushyitse.
Muri iki gihe rero Yesu ashaka gushyiraho itorero kandi abazamuyoboka bakazitirwa izina rye bakitwa abakristo. Binyuze mu kwizera abantu bagomba kugenda biyongera, itorero rye ryagomba gukomeza inshingano kuva agiye mu ijuru kugeza ubwo azagaruka. Mbese muzi iyo nshingano? Iyo nshingano niyo kubwiriza ubutumwa bwiza. Itorero ryatangiye rifite intsinzi cyane mu byo ryakoraga. Ku munsi umwe hihanaga ibihumbi n'ibihumbi. Ukuri n'urukundo rwa Kristo byagendaga bikwira ahantu hose, ariko nk'uko ishyanga rya Isiraeli ryarigendekeye n'itorero rya Kristo, Satani yatangiye kurirwanya. Mbese muvandimwe na bugingo n'ubu ntubirebesha amaso, ryatangiye kwinjirwamo n'inyigisho zipfuye, ryashoboraga kwinjirwamo n'ubuhakanyi, ubuyobe, ibigirwamana, gusenga ibishushanyo. Abantu bake nibo basigaye bakiranuka. Bavandimwe, tuzirikane iki? Ku isaha y'umwijima, ni ukuvuga mu gihe cy'ubuhakanyi bwinshi, buri gihe mu gihugu cya Isirayeli habaga hari abantu bake cyane bagikomereye mu kwizera. Mbese ubwi uribuka mbere ya Yesu mu gihe cya Nowa harokotse umubare mukeya, uribuka mu gihe cya Sodoma na Gomora harokotse umugabane mukeya, ariko no mu gihe cya Isirayeli hasigaye umugabane mukeya batigeze bapfukamira Bayali. Ni nako amateka y'itorero abigaragaza, hari bake cyane bakurikiye Kristo mu kwizera, kandi uko byamira kose badashobora kunyeganyega, aba bantu barashikamye. Haleluya. Ndagira ngo muvandimwe uboneke mu mubare w'abantu bashikamye muri Yesu Kristo. Itoro riri ku rugamba, kandi kwe ngo tubashe kurutsinda nuko twemera kwakira Yesu Kristo. Kuko icya mbere, udafite Yesu muri wowe uba ufite umubiri uzajugunywa mu nyanja ya kumuriro. Icya kabiri, na Kristo ibitambo byatambwaga kera byagomba gukomeza ariko bidafite icyo bimaze. Na Kristo urupfu Imana yakunze abisi nirwamenyekana kandi nacyo rwatumarira. Na Kristo isezerano rishya nacyo ryaba rimaze hagati y'Imana n'umuntu, aho Imana ibabarira umunyabyaha kandi niyongere kwibuka ibyaha bye ukundi. Na Kristo ibyakozwe mu bugingo bwacu byose byaguma uko biri, nyuma bikazatujyana mu rubanza. Na Kristo n'agakiza twabona katubatura mu bata bw'icyaha. Na Kristo ntabwo twabaturwa tuvanwa mu mbaraga y'icyaha umunsi ku munsi. Na Kristo umuntu yabana n'icyaha iteka ryose. Na Kristo umuntu yabaho mu buryo bw'iteka ryose nta byiringiro afite imbere y'amategeko. Na Kristo umubi, isi ndetse n'umubiri bishobora kuba bidahinduka. Na Kristo umuntu yabaho nacyo kumukiza kandi adafite ibyiringiro. Na Kristo ibyaremwe byose byabaho biri mu mubata. Muvandimwe, itorero ku rugamba. Mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze page ya 207 Ellen G. White yaravuze ati, nabonye uburyo ubushukanyi bwari buri gikwira ku muvuduko munini. Neretswe igare ry'umwotsi rirerire ryagendaga ku muvuduko nk'uw'umurabyo. Marika ansabye kwitegereza nitonze. Nahanze amaso iryo gare, byasaga naho isi yose yari muri iryo gare ku buryo nta muntu n'umwe wari wasigaye. Marika yaravuze ati, bahambiriwe mu miba igiye gutwikwa. Maze marayika anyereka wari utwaye iryo gare wasaga n'umuntu mwiza, umuntu w'igikundiro, kandi abagenzi bose bari mu igare bari bamuhanze amaso ndetse bakanamwubaha. Nahagaritse umutima maze mbaza umumarayika wanyoboraga uwo wari utwaye uwo ari we. Yaransubije ati, ni Satani. Satani ni utwaye igare. Yigize nka marayika w'umucyo, yigaruriye abatuye isi, birunduriye mu bushukanyi bukomeye kugira ngo bizere ikinyoma bityo barimbuke. Uyu mukozi umukurikiye mu cyubahiro ni umuhanga ushinzwe kwita kuri rigare.
naho abandi bakozi bakurikiyeho bakoreshwa imirimo itandukanye nk'uko agenda abakenera, kandi bose bagenda ku muvuduko nk'uhumurabyo bagana mu irimbukiro. Elina White yeretswe Satani atwaye igare ririmo abantu benshi, kandi aba bana aho baherekera ni ku irimbukiro. Mbese abantu Satani atwaje igitugu bari bameze gute? Icya mbere, bari barunduriye mu nyigisho ziyobya, bakoraga ibyangwa n'Uwiteka, bemeye gukurikira Satani banga kuboneka muri wa mugabane mukeya wasigaye udapfukamiye Bayali. Bavandimwe, twirinde kugira ngo umutego abisari baguyemo wo kwiga ubuhanuzi ibya Mesiya uzaza ariko aje nibamwemera, kuko yaje mu buryo batatekerezaga. Ndagira ngo mwibutse iki, turi mu kwiga icyigisho kivuga ngo bamaso kugira ngo ikamba ryawe utazarinyagwa. Bamaso muvandimwe, yewe yababwiye ko azapfa ku munsi wa gatatu akazuka, ntabwo bigeze bajya kumureba. Yewe n'intumwa Yesu yatoranyije nizafashe iya mbere zijya kumureba. Iyo dusenye muri Mariko cya gatandatu umurongo wa cyenda kugeza cumi na kane haranditse ngo, nuko maze kuzuka mu museke ku wa mbere w'iminsi irindwi abanza kubonekera Mariya Magdalena, uwo yirukanye mw'abadayimoni barindwi. Mbese muvandimwe, kuki atabanje Petero? Kuki atabanje intumwa cumi n'ebyiri yari yatoranyije? Waragenda abibwira babanaga nawe, babanaga na Yesu, asanga baganya barira bari mu majune. Iyo dusinye ku murongo wa cumi n'umwe haranditse ngo, nabumvise yuko ari muzima abonywe nawe ntibabyemera. Murongo wa cumi na kabiri, hanyuma y'ibyo Yesu abonekera babiri muri bo afite indi shusho, bagenda bajya imusozi, ni babandi babiri bajyaga Emawusi. Ariko ageze Emawusi arabiyereka, babonani Yesu, arangirira ngo ati, mufatize noneho mugende mujye i Yudaya. Nubu baragenda babibwira ba bandi, nyamara ntibabemera nabo. Ku murongo wa cumi na kane, ubwa nyuma abonekera abigishwa cumi n'umwe bicaye bafungura, abagaya kubwo kutizera kwabo no kunangirwa kw'imitima kwabo. Mbese muvandimwe, mbese uzi icyatumye abagaya kutizera? Uzi icyatumye abagaya kunangirwa imitima? Yababwiye ko azapfa ku munsi wa gatatu akazuka, ariko mu gitondo cy'umuzuko ntabwo bigeze bajya kumureba kuko batemereye abamubonye amaze kuzuka. Muvandimwe, abigishwa bamwe bakire Yesu yaramaze no gusubira mu ijuru. Wafata urugero kuri Petero, uzi ko Petero amukurikiraga, kirangiza akavuga ati, ko twagukurikiye mbese tuzahembwa iki? Ko twasize imiryango yacu tugasiga inshuti zacu mbese tuzahembwa iki? Akamusiga akajya kuroba. Akwisomye muri iki gice hava ngo Petero amaze kuzura umwuka w'Imana, arababwira ati, uwo tubabwira wakijije umuntu ni Yesu Kristo. Yatangiye guhamya Yesu Kristo. Abatambyi kubwo kutizera hashize imyaka igera kuri mirongo ine bagitamba ibitambo, kandi nyamara igitambo kizima kandi cy'iteka ryose cyaramaze gutambwa. Nshuti muvandimwe, ntabwo dufite ikibazo cya Yesu uri butuvukire uyu munsi wa none, dufite ikibazo cyo kwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo uzaza aje kujyana itorero rye. Twabonye ko itorero riri ku rugamba, Satani ari kurirwanya cyane yivuye inyuma. Muri iki gihe kugira ngo ubashe gutsinda urugamba ugomba kwitondera ibi bikurikira. Icya mbere, zirikana ko utagomba kwirengagiza guterana kwera, kuko niho tubonera imbaraga. Muvandimwe, iki gihe twabonye cya coronavirus ntabwo ari igihe cyo gucogora. Mbese si ubwa mbere wabonye icyorezo gikwira isi yose icyarimwe? Ni igihe cyo kwambikwa imbaraga, ni igihe cyo kuba intwarane tukarwana tujya mbere. Muvandimwe, iyo dusomye bari cya makumyabiri na gatatu umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu haranditse ngo, Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, iminsi mikuru y'Uwiteka mukwiriye kuranga ko ari amateraniro yera, iyi niyo minsi mikuru yanjye. Mu minsi itandatu aba ari imirimo igikorwa, ariko wa karindwi ni isabato yo kuruhuka n'uwo guterana kwera. Muvandimwe, ubasha kuba waracitse intege, ubasha kuba uri muhira, ubasha kuba iby'umwuka bitagutera peti,
ariko reka ngubwire iki ngiki Imana ubwayo yashyizeho gahunda yo guterana twese tugahura hamwe tugahuza imbaraga tugaterana umwete tukunganirana tugasengerana kuyango kwiherezo Kristo naza aje kujyana itorero azasanga itumwiteguye muvandimwe umuntu kubuza kujya mu rusengero gusenga nuzamwemerere niba n'imbaraga ya Satani itsindwe mu izina rya Yesu. Enewe terabyanditse mu gitabo cy'inzandiko zibanze kuri page ya 206 yandika avuga ngo nabonye ko Imana ifite abana bayo bindahemuka mu itorero ry'abadivantiste ndetse no mu matorero yaguye kandi mbere yuko ibyago by'imeruka bisukwa abagabura ababwiriza na rubanda bazahamagarwa kuva muri ayo matorero yaguye maze bakira ukuri bishimye. Ibi Satani abizi neza kandi mbere yuko ijwi rirenga rya Marika wa gatatu rivuga Satani azahagurutsa ugukanguka no gukangarana muri ayo matorero kugira ngo abanze ukuri bibwire ko Imana iri kumwe nabo yiringira ko azayobya n'abindahemuka kandi abatere gutekereza ko Imana igikomeje gukora muri ayo matorero ariko ubucyu uzamurika kandi abantu bose babanyakuri bazasohoka mu matoro yayobye maze bifatanye n'abasigaye bitondera amategeko cumi y'Imana. Icyakabiri, bizera dukwiriye gukomera mu byo twizera kuko Satani ashaka ko dusubira inyuma kandi tugacika intege. Urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo cy'icyaka n'umurongo wa mbere, ariko umwuka aravuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo ndetse n'iz'ubushye. Ubuna akakuvana mu itorero aho gusengera akabwira reka tujye mu butayu, reka tugende tujye mu buvumo, reka tujye kurara mu mazi. Nshuti muvandimwe, Uwiteka ashyizeho guterana kwera ku munsi w'isabato. Icya gatatu, bizera mwitondera abashaka kubakurura babizeza ibimenyetso n'ibitangaza nk'uko tubisoma gutegeka kwa kabiri cya 13 umurongo wa kabiri kugeza kwa kane. Haranditse ngo muri mwe nihabone ku muhanuzi cyangwa umurosi akakubwira ikimenyetso cyangwa igitangaza. Umurongo wa gatatu, icyo kimenyetso cyangwa icyo gitangaza kigasohora icyo yakubwiye agira ati duhindukirire izindi mana izo utigeze kumenya tuzikorere. Umuntu akakujyana akakuvana mu kuri ngo ashaka kukwereka ibimenyetso n'ibitangaza nuzamwemerere. Umurongo wa kane, nuzemera amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa y'uwo murosi kuko Uwiteka Imana yanyu izayibagerageza ngo imenye yuko mukundisha Uwiteka Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Umurongo wa gatanu, ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu muyubahe mwitondere amategeko yayo muyumvire muyikorere muyifatanyeho akaramata. Haleluya. Mfite muvandimwe, ndagusaba mwinginga kugira ngo imibereho yawe yose uyegure Yesu Kristo. Icya kane muvandimwe, Satani arashaka kutuvana mu nzira twatangiye. Iyo dusenye muri Matema 24 umurongo wa 11 ndetse n'umurongo wa 23 kugeza mu 24 haranditse ngo abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi. Umurongo wa 23, icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano n'undi ati ari hano nimuzabyemere. Umurongo wa 24, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso n'ibitangaza. Uzabona uyu munsi wa none umuntu ajya mu butayo ngo ninabona ikimenyetso ninabona igitangaza ntabwo nzava ahantu kugeza ubwo bamwe banapfira mu buvumo. Kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Umurongo wa 25, dore mbibabwiye bitaraba. Iyo dukomeje mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kane umurongo wa mbere haranditse ngo bakundwa nimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana kuko abahanuzi ibinyoma benshi bazaduka bakaza muri iyi si. Mbese muvandimwe, mbese uzi umugambi? Nuko Satani afite umugambi wo kugusha benshi mu itorero.
Satani ntabwo ashaka ko tuzabona agakiza. Satani arashaka ko tuzagwa mu mutego nk'uwo abatambyi baguyemo, nk'uko abayisraeli baguyemo. Yesu aza mu ishusho batatekerezaga, bumvaga yuko bishakira umwami uzabarwanira akabigihangange, bishakiraga umuntu w'umuhanga mu bya gisirikare. Ariko Yesu aza mu ishusho batatekerezaga. N'uyu munsi none Satani ashaka kuturiganya, akatubuza kwitegura kureka kwa Yesu, akatubusha kwakira umuburo uboneka mu byanditswe byera, kugeza ubwo umuntu avuga ngo muracyarindagira mu mapuro, kugeza ubwo umuntu yumva yuko agakiza kabonerwa ahandi hantu. Kandi kamubwire muvandimwe, niyo wapfukami wawe mu nzu, niyo wasenga uhagaze, niyo wasenga ugenda, reka ngubwire ko Imana izakumva iri mu ijuru. Nuba ufite umutima ushenjaguritse, nuba ufite umutima ushaka kwakira Kristo Yesu, yeserekaza ibyo ukeneye, gusa icyo ashaka ni ukumusaba. Kandi kumusaba si ngombwa kwibabaza. Bavandimwe, na gushidikanya Yesu agiye kugaruka vuba bidatinze. Yavukiye kuri Yesu aje kuducungura. Satani yamurwanije mu buryo bwose bushoboka kugeza ubwo abize ubuhanuzi bwa Mesiya batamwemeye, ariko Yesu yaratsinze. Yesu asuye mu ijuru, Satani yahise ahagurukira kurwanya itorero kuzageza ku kugaruka kwa Kristo. Nicyo gituma hari ibyaduka byinshi Satani aduteza bigamije kutuvana mu byo twizera. Ariko humura, Yesu yaratsinze. Reka nkubwire agatekerezo kamwe mbere yo kwinjira ku magambo asoza. Hari umukobwa w'umwami, umwami ashaka kubaka urugo, nibwo yatanze itangazo ati abasore mwese muhure muri stade, kuko uyu munsi ngiye gutoranya uwo tuzabana nawe. Nibwo abantu bagiye bajya muri stade riba ukomeye, abasore bavukiye mu gikungu, abasore b'abanyacyubahiro bagiye gushakana n'umukobwa w'umwami. Bageze muri stade, muri iyo stade hakaba n'undi muhungu w'umukene nawe wagiye mu irushanwa. Nibwo babwiye ati tugiye kwirukanka, kandi uza kumfata niwe tuzashakana nawe. Barapfukama basiga intera metero eshatu hagati yabo. Nibwo umuhanga mu kubara baze rimwe kabiri gatatu, bariruka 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 bariruka. Reba abasore badamaraye, reba abasore ntacyo babuze, barananirwa bariyicarira, barakomeza barirukanga. Abonye yuko bagiye kumufata, yari afite amatunda arafata jugunya hasi, bajya gutoragura kagahugu kagakene n'ikigeza kajya gutoragura. Barakomeza bariruka, abonye ko kagiye kumufata afata amatunda ajugunya hasi, ntabwo kigeze kajya gutoragura. Agiye kumva yumva karamufashe. Aleluya. Umuhungu w'umukene agiye gushakana n'umukobwa w'umwami. Muvandimwe, itwo tuntu two dutunda yajugunyaga tugereranywa n'ibintu tujya kwirukanka inyuma bidafite ubumaro. Ese muvandimwe, kuki tutatumbira iby'igiciro cyinshi? Uyu mukobwa w'umwami ashushanya Kristo Yesu. Kristo Yesu yemeye guhinduka umukene kugira ngo duhinduke abakire. Erega ibirenze ibyo, Yesu agiye kudutegurira n'ubwami ngo hari naho tuzabeyo. Nimwumva amagambo ari mu gitabo cy'inzandiko z'ibanze page ya 204. Nawe tiyanditse avuga ngo nabonye itsinda ry'abantu bahagaze birinze kandi bashikamye, batitaye na busa kubashoboraga guhungabanya ukwizera guhamye kw'iryo tsinda. Imana yabarebanaga ijisho ryerekana ko ibemera. Nshuti muvandimwe, utegeye amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, twigaga amagambo avuga ngo bamaso. Muvandimwe, bamaso utazanyagwa ikamba ryawe. Reka nkubwire ko turi hafi gutaha. Mbese ibyo urebesha amaso ntabwo bikwereka ko turi hafi gutaha? Mbese ntabwo bikureka kwitorera ku rugamba? Mbese ntabwo birebesha amaso? Kuki imibereho idafite umumaro wayubakaho wakwatse kuri Yesu Kristo? Muvandimwe, nkurarikiye kuzaboneka muri ritsinda. Imana yemeye kwitanga, Imana y'amahoro n'imigisha iguhire kandi iguha amahoro. Bamaso utazanyagwa ikamba ryawe. Imana iguhire kandi Imana mbere ya byose. Reka dusenge. Imana twongeye gushima Data ujya neza amanye urukundo, tugushimiye iki cyigisho kidukanguye uko tugomba kuba maso, kwanga umutego abayisere baguyemo, uburyo bize ubuhanuzi
bakiga Mesiya uzaza, ariko aje aza mu buryo batamutekerezaga. Umugabane munini ni wamwemera. Mwa Imana nabwo dufite ikibazo cya Yesu uri butuvukire, dufite ikibazo cyo kwitegura kugaruka kwawe. Mwa Imana hari byinshi duhugiyemo, tukajya gutoragura ibintu bidafite umumaro, inyigisho ziyobya, ugasanga tuvuye mu nzira twatangiye. Ndagusanga ukabakewe ku mitima y'abana bawe Data. Itorero riri mu muraba, itorero rimo guhura n'ibirushya, ariko twabonye yuko hari inzira ifunganye. Ariko tubonye ko Yohana yaje kubona ko arimo abazasohoka no mu yandi matorero, bakemera kwitondera amategeko cumi y'Imana, bakemera kwakira umwuka w'ubuhanuzi. Ndagusaba nkwinginga ngo wigaragaze nk'Imana ishobora byose. Abana bawe babashije gufata icyemezo cyo guhagarara ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, bumvira amategeko yawe ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi, kandi ubwo bazemera kubyarwa ubwa kabiri bakajya mu mazi menshi. Mwa Imana tuzagushima. Komeza kudufasha mu rugendo. Iyi sabato itubere isabato y'imigisha, isabato y'umunezero, isabato yo gusabana nawe, isabato itubere igisubizo cy'umubereho yacu, maze kwereza ubwo ugiye kuza twambika ikamba ry'ubugingo. Ibyo tubigusabye kandi twize mu izina rya Yesu. Amen. Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije se Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro.